naringize ngo nkubwire ngo ibyari bitegereje kukwiyongeza biramwaye kuko uyu munsi uri imbere y'Imana. Iyi Imana ishaka kuzagukoresha ibikomeye, igucisha ahantu hakomeye. Ihinduye amateka, abantu bahindura amagambo, kandi Imana iguhagazeho ibyari bikwitambitse imbere byose bita agaciro. Garura umutima wawe ubwire Imana ngo wowe wakuye Petero mu nzu y'imbohe, ibyanjye ntabwo wabinanirwa. Reka kwiheba, reka gucika intege, kuzana ijambo rivuga ngo iyi Imana yacu ni umutabazi. Muyikomere amashyi yokabyara yogaheka. Umva ikindi kintu cyantangaje. Herode ngo yari yavuze ngo aramwica mu gitondo. Turashimira Imana idutabara butaraca. Hari abanyumvise ra? Turashimira Imana idutabara butaraca. Muranyumvise? Burya mu ijoro irwana n'ibiturwanya, igakubita ibiduhagurukiye, buja guca Imana yarangije kudutabara. Mureke mabwira kandi, turashimira Imana irokora Petero, Herode atari yapfa. Muranyumvise? Herode, ntabwo Imana ishobora kumukura mu mubiri itaratabara Petero, kugira ngo Herode amenye ko Petero yiringi ishobora. Wari wihebye, wari ucitse intege. Yesu ashimwe, haleluya. Nshimiye Imana yarinze mwebwe mwese, nshimiye Imana kandi nanjye yandinze. Imana nihabwe icubahiro. Nshimiye mushumba, najyaga mubona kuri YouTube ariko aransuhuje, ndebye mu maso mbona ndamuzi. Ndagushimiye rero mpagaze imbere y'iteraniro, nshimiye umpaye gahu, umpaye ikaze. Imana imuhe umugisha mwinshi cyane. Ntabwo biba byoroshe kuba abantu bagutekerezaho bakagutumira. Rero mbasabiye umugisha. Iki gihugu gifite abavugabutumwa benshi kandi muziranye nabo, ariko kuba mwaricaye mukadutekerezaho, Imana ibahe umugisha. Kandi ndabakunda, ntabwo uyu munsi ari uwa nyuma, nzagaruka. Ubwa mbere ngera hano mwanyeretse ikaze, mwampaye icyicaro, mumpa umwanya ndabwiriza, muranganiriza, hari inama mwampaye, hari iterambere ryinjiye muri njye kimara kugera hano. Aha rero ntabwo nahibagirwa, nta nubwo nteze kuhibagirwa, nta nubwo nzigera mpibagirwa, cyane ko nabigiyeho byinshi. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mureke tuganire ijambo Imana ishize ku mutima. Mufungure Bibiliya zanyu, turasoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, turasoma ibice 12, duhere ku murongo wa mbere kugira ngo iyi nkuru tuyumve neza. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibice 12, ku murongo wa mbere, ni page 132. Dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi. Kabiri, yicisha Yakobo inkota, mwene se wa Yohana. Gatatu, abonye ko anejeje Abayuda ariyongeza, afatana Petero. Icyo gihe hari mu minsi y'imitsima idasembuye,
Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe amuha abasirikare 16 kumurinda 4-4 agira ngo azamushire abantu Pasika ishize 5. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana 6. Herode yari bumusohore iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare 2 aboheshejwe iminyururu 2 abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe 7. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho umuco waka mu nzu marayika koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga iminyururu imuva ku maboko iragwa 8. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe abigenza atyo arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire arasoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika koze ko ari by'ukuri ahubwo agira ngo abirose mu nzozi banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icuma rijya mu murwa rurabikingurira ubwarwo barasoka banyura inzira imwe uwo mwanya marayika musigaho mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo nshimiye Imana yarinze mwebwe mwese kandi nshimiye Imana yandinze kuva Musanze kugera ni Kigali n'urugendo umuntu atakwishoboza ariko ndashimira Imana yaciye inzira ngatambuka. Mbaza ni ijambo rero Imana ishize ku mutima ivuga ngo abantu basenga Imana bafite gikurikirana siko mutanyumvise di iri jambo riravuze ngo abantu bose basenga Imana bafite gikurikirana mwakire neza ijambo ry'Imana. Iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa abahanga bavuga ko cyanditswe n'umugabo witwa Luka. Uyu Luka kandi yari umudogiteri. Luka yagiye akusanya amakuru yumvise cyane ko abigishwa ba Yesu hamwe n'ibyo bari barabonanye Yesu kubiceceka byarabananiye bagendaga bavuga imirimo n'ibitangaza Yesu yakoze. Luka rero nk'umunyabwenge ahubwo ati ibi bintu koko ntabwo byaceceka ngo akaja kusanya amakuru iki gitabo urumva n'iki byakozwe n'intumwa n'ibitangaza intumwa zagiye zikora Yesu yaramaze kugenda kubera iki Yesu ajya kugenda haleluya ngo yagiye akingirijwe n'igicu abigishwa ngo babona agiye barababara ariko ndashimira Yesu umuntu wese babanye ntabwo musiga cenyege aha musimvuze ikinyaruhenge rihari ntabwo musiga gucyo aha muranyumvise Yesu igihe cyose yabanye naba iminsi yamaze mwisi ntabwo abayabanye nabo yabasigiragaho ntabwo abasigiraga mara masa ahubwo yasigaga ikimenyetso muvuge ngo amen. Yasigaga ikimenyetso kizabemeza ko babanye nawe hanyuma rero ngo amaze kugenda kingirirwa n'igicu abigishwa bafite umubabaro bari kwango kwagiye twaje gatumubaza ibibazo turi kumwe nawe none aragiye ubu tuzabaza nde
kwigiye cyose twamushakiraga twamubonaga none aragiye bizagenda bite ariko ndashimira Yesu iyo usomye mu bice bibiri by'iki gitabo soprene drae ngo umusumwe bari mu cumba cyo hejuru umwuka wera aramanuka ngo batangira kuvuga mu ndimi eske taizo men mbese elimisile andoti kaivon ndashimira Yesu ntiyagusanga utyo ngo agusiga utyo murayumvise ntiyagusanga utyo ngo agusiga utyo ngo bari mu cumba cyo hejuru site daigompen kuko hari amaze iminsi 40 abasize hagiye mu ijuru mwuka wera aramanuka amen amen dore ko yari yababwiye ngo icakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira nibwo muzaba abagabo bakumpamya I Yerusalemu gusa umwuka wera ni ikinyabiziga ntakumirwa muvuge ngo amen muvuge ngo amen hanyuma abigishwa bamaze kuzura umwuka wera kandi Yesu yarababwiye ngo uyu mwuka icyo uzabamarira icyambere uzafata ku bya data ubibamenyeshe kakandu karandyoheye uzenda ku bya data ubibamenyeshe mu yandi magambo amahirwe dufite nuko ico Yesu atakoze umwuka wera adushoboza kugikora muvuge ngo amen umwuka wera asope da teda izeneda asime andosivo umwuka wera esant erigenotive enis atumenyesha ibizaba mu yandi magambo twebwe tumenye ibizaba kandi bitari byabo siko mutanyumvise di niyo mpamvu bavuga batariko kubyiwa kandi ntakazi ufite hari amakuru uzi bizaba kandi bitari byawe niyo mpamvu atariko kuri kubyara benshi uzabatuza uza amakuru y'ibiza mu yandi magambo twebwe tuzi biza kandi niba hari ikintu gihangayikishije isi n'ejo siko mutanyumvise Yesu abwira abigishwa ngo ntimuhangayikishwe nuko ngiye muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira azabamenyesha ibyenda kuba byose azafata ku bya data azabibahereza haleluya si di conte de taille nico cyatumye burya mu bice bitatu petero yabwiye yohana atariko yoha Yesu ko yavuze ngo adusigiye umwuka tuje gukoresha umwuka hakiri kare Petero ati tuje gukoresha he Yohana ati tuje gukoresha Petero ati tugomba kunyeganyega tukumva ko impano y'umwuka wera Yesu adusigiye yatangiye gukora kuko yavuze ngo tuzakora n'ibiruta ibyo we yakoze Yohana ati none twerekeze Petero ati tuje ku rusengero ngo bamanuka bambaye neza ariko imbere buzuye umwuka wera haleluya muntu wese uri mu iteraniro mwifurije kuzura umwuka wera umwuka wera burya atanga ubwenge ntabwo ubwenge buza n'umwuka arayumvisera ngasubiremo se umwuka wera atanga ubwenge burya ubwenge ntabwo buza n'umwuka wera berekeza ku rusengero aha ku rusengero ngo hari ikirema iki kirema ngo cyari gitunzwe no gusabiriza abahanga bavuga ko iki kirema ngo cyitwaga Eneriya
hanyuma iki kirema kuko kirirwaga cicaye ku rusengero kiri gusaba bari kwinjira mu rusengero ngo kibonye Petero na Yohana ngo kibona n'abagabo badasanzwe. Iyo wuzuye umwuka wera kingwate Yesu yadusigiye utandukana n'abandi. Hey, no mu ntambuko iyo urebye baravuga bati uyu muntu ari kureba nk'umuntu uri mu mwuka w'Imana. None ngo kibabonye kirabakite najaga ndasaba uduceri mbonye abagabo bambaye neza ngiye kubirinduka ngo gihindura system cyari kiri kureba mu ruzengero kirangije kirabirinduka kite aho bampereye uduceri mbonye abagabo bashobora kuba batanga inoti ngo kirabirinduka mu kubirinduka ngo gitangira kubasaba. Yohana abwira Petero ati umva rero wambwiye ngo tuje kureba ko impano yatangiye gukora none urabona turahera ku iki kirema kiri kudusaba kandi nta mafaranga dufite cite doten. Ubundi rero Yohana yari umusore Petero ari umugabo kandi umuco w'Abisiraheli nta musore wari wemerewe kuvuga umugabo ataravuga. Yohana abwira Petero turabizi njyewe ntacyo navugira imbere yawe ndi umwana ariko rero ngaho rero si wewe umbwiye ngo tuje kugerageza impano. Hanyuma ngo Petero hasinedreni abwira iki kirema ijambo ryiza arakibwira ngo ifeza n'izahabu ntazo dufite kirema kitikatika ndanetarariza nda shwanyaguza nda rigasura ndamenagura naringize ngo nkubwire ngo reka kureba kubiboneka iyi mana twicaye imbere ifite ibitaboneka maze ifata ibitariho ikabihindura kubaho ibyapfuye bisubizamo ubuzima Sili menas ikura ibishoboka mu bitari kuzashoboka. Imana ihabwe icubahiro. Kirema kiti kwa jina. Nanzi giceri cy'icumi none muratangi. Petero ati twumve. Birinduka uturebe neza. Kirema kita hubgora. Petero tumva ifeza ni zahabu ntazo dufite ariko icyo dufite turakiguha. Aleluya turashimira Imana yaduhaye umwuka we tuzenda kuri uyu mwuka zenedren dukora n'ibyo Yesu atigeze akora burya niyo mpamvu umushumba ahagarara hano akaguhanurira bikaba nta kindi nta mafaranga menshi nuko afite umwuka wera. Umuntu wese wateranye mwifurije kuzura umwuka wera. Umwuka wera zenedren sidikopen atuma usimbuka aho utari kuzasimbuka atuma ukora ibyananiye abandi baramubwira ngo nta feza nta nizawo icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu haguruka. Ngo bakivuga gucu ikirema sinzi ukuntu cinyeganye ngo cumva amagufa atangiye gukome iravuga kete nubwo mutampa aya mafaranga mbaye muzima nayakorera no muri Kongo. Kirema kete yewe kuba nkiza birahagije ubuzima buraruta amafaranga siko mutanyumvise di reka kureba kubiboneka iyi mana twicaye imbere ifite ibitaboneka abantu twese dusenga Imana nimuhumure dufite gikurikirana umva se reka nkubwire ngo ikirema kibaye kizima abatambyi bati niko nizihe mbaraga nibiki mukoresheje iki kirema igihe cyabereye hano Petero avuga ati turahirwa twebwe twagumye mu mwanya Yesu akadusigira imbaraga z'umwuka wera. Ibi ntibisaba ifeza nta n'izahabu bisaba kuba kwemera akakwemeza n'abatakwemera muvuge ngo amen. Turacyari kumwe
hanyuma rero iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kukibwiriza ntabwo bingora kukugenda ubona ubutabazi bw'Imana mu yandi magambo nuwajeje kureba ndamutangariza ko iyi Mana twicaye imbere ari umutabazi muvuge ngo amen aha rero ni gihe cyo kurenganywa kwitorero uwitwa Herode ngo yaraherutse kwica Yakobo mwene se wa Yohana abonye ko nejeje abayuda ngo ashaka kwiyongeza naringize ngo nkubwire ngo ibyari bitegereje kukwiyongeza biramwaye kuko uyu munsi uri imbere y'Imana noneho ngo afata Petero Imana iraceceka iyi Imana twicaye imbere ndagutangariza ko ivuga bike ariko igakora byinshi hari abantu banyumvisera iyi Imana ivuga bike ariko igakora byinshi cyane ko hari n'ibyo ikora itarabanje kuvuga muranyumvise hari ibyo ikora itarabivuze kubera iki gukora kw'Imana kuruta cyane kuvuga kwayo amen amen muri bukiri kubwira abisiraeli yabwiye Mose ngo numvise kuniha numvise no gutaka none ngiye kuruhura abisiraeli bajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki Mose ati Imana ishimwe uza kaga twari dufite Mose araza ari kubwira abisiraeli ati nimwongere kurira abisiraeli bambere ati habaye iki Mose ati Imana yumvise kuniha Mwisirayeli ati no gutaka si Mose ati nabyo yabyumvise none ivuze ngo dutange mituweli oyi iravuze ngo ije kubaruhura ngo ibajyane mu gihugu cy'amata nu umwisirayeli wa mbere ati sasu wa santi amina mo tugende uwananirwa amata ntiyananirwa ubuki abadogiteri benshi babusanya amata ntawubuzanya ubuki amena Imana ibahisha ko hagati hari inyanja ibahisha Yorodani ibahisha amahanga ne bazarwana nayo ibahisha amazi yima ibahisha Yeriko ayayayaya ariko icyo nkundiriye Imana nubwo hagati yaceceka ntibikuyeho kwikora ikora nibyo itigeze ivuga muvuge ngo amen raba kwiringiraga ari mu mahoro tugufite ntitwifuza undi murengezi murekeraho Petero baramufata n'imbaraga yakoresheje ku kirema Petero baramufata n'indimi yavuze hawe ati Petero kiwanyu umutize ko tuzi ko muri abarobyi izo ndi muri kuzikura ahubwo ati wa wundi Yesu mwishe mukamubamba niwe ukoze ibi mureba ariko baramufata de uziko yemera bakagufata ariko ifata icuza abaco ikagihisha satani muvuge ngo amen baramujanye ngo bamukingiranya mu nzu y'imbohe twasomye ngo bashiraho abarinzi 16 bane bane ngo bamushira mu nzu y'imbohe di bafata n'iminyururu ndashimira Yesu udakangwa n'ibyo batubohesheje iyo ahagurutse byose bita agaciro hanyuma ngo bamaze kumukingiranya abasenga abaje gusenga haleluya abaje gusenga haleluya amasengesha akora none nejo hazaza amasengesha hagurutse imana no mu gihe kitari cyo guhaguru amasengesho ni umutungo wimukanwa amasengesho ni isambi itaru amasengesho agukura mu cyiciro wari urimo akagutereka mu kindi ko sindi mwibuka Yohana herutse gusenga witwa Hana ngo yagiraga mukebe witwaga Penina kandi Penina birasobanura ngo niwa
Penina birasobanura ngo niho. Hanyuma rero Penina ngo yajaga abwira Ana atari ko nkawe. Uri kona utari mama mbyirire. Hana tumva rero nta yindi ntwaro ndarwanisha. Nta yindi ntwaro ndakurasiza. Reka nigire gusenga. Ngo yambara udukweto twitwa bazi imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakore ibyo mutwa aragenda ngo ageze mu nzu yima yazindutse kare kare ngo atangira gusenga ari kunyeganyeza iminwa ariko ndashimira imana buryo umutima uciye bugufi wose ntabwo imana izawirengagiza hanyuma ngo arasenga uwitwa Eli areba kubiboneka aravuga ati nawe utangiye kujura nkwa kamboca nawe utangiye kujura sinda Nawe mwese uruduwiri mwiki gitondo n'ubunyangamugayo twari tukuziho iminsi ituma abantu bakwitiranya ntabwo munyumvise di nari mvuze ngo iminsi ituma abantu bakwitiranya umuswa n'umuhanga bakwigiraho uzareba ikibaho kiri mu ishuri n'umwana w'umuswa arazaga gakubita kuri u ngo English kandi ntabwo ariko byanditse kubera iki ni kibaho kiri mu ishuri umuswa n'umuhanga bari kucigiraho ariko ndashimira imana izitangiriro ryacu ikamenya n'iherezo ryacu era ati niko nawe watangiye gusinda ana ati wehe urebye nk'umuntu iyo naje kuririra niyo izumubaboro mfite muraho ndashimira imana ituzi kuruta uko abantu batuzi abantu bakuzi nabi ariko yukiranuka imana ikumenya neza muvuge ngo amen Eli anaramubwira atumva mfite umubabaro nabyuka imbere y'Eli ndi gusenga Eli ati burya se wari gusenga bucece anati ngoda Eli ati nta waje mu by'umunyamasengesho n'imana ye genda amahoro iguha ibyo wayisabye anagenda yambaye agatambaro akavuga ngo ntiwave imbere y'imana ngo umwari muranyumvisera ahita aririmba ati hahirwa abantu bafite mu mutima inzira z'iby'i Siyoni ngo ageze iwe amasengesho arakora ngo iryo joro niko bibiliya ivuze ntabwo arejo ntarejo iryo joro ngo ararasamye imana imuha gutwita Imana ishimwe naringize ngo nkubwire ngo amasengesho ni kinyabiziga ntakumirwa amasengesho atuma hafunguka ibyo utaruzi ko byafunguka hanyuma ngo abitorero bumvise Herode yakingiranye Petero kuko bari bazi ko be aherutse kwica Yakobo baravuga batumva nta zindi mbaraga turakoresha ahubwo reka tuje gusenga Tao senga kina, kandu kanda giru senga, tabga aja unyora. Ngo barasenga, ama sengesho yabera, ngo aratumba gira. Naringize ngo mbabwire ngo abantu basenga dufite gikurikirana. Nubwo ibiduhiga bihari, Imana iguha umugisha. Nubwo ibiturwanya bihari ariko abantu basenga dufite gikurikirana ngo amasengesho yabitorero abaje gusenga nimuhumure aya masengesho ateye imana guhaguruka masengesho ngo arazamuka aratumbagira ngo agera mu ijuru imana ishimwe imana iremesha inama iravuga ngo mwisi hari umukiranutsi uri muri gereza hari abandi batatse imana ishimwe amasengesho ajya kuvuga nirutagishoboye kuvuga amasengesho atambuka wehe ukingiranwe amasengesho atambuka wowe uri muri koma amasengesho gutuza abo batari bazi kuzatura ngo imana yo kabyara iravuga ngo hari abitorero batatse kandi bari gusengera umukozi wanjye ninde natuma ngo marayika w'umwami ma avuga ati nge ndagiye Iyo usomye mu isezerano rero rya kera marayika w'umwami Imana ni Yesu hakwese umwami uhereza icyubahiro
havuga ati hagiye umumarayika Mikayeli ashobora kumukereza reka njyari ngiye ugene marayika w'umwami Imana burya na cagi Yosefu ashaka kubenga Mariya uziko biruvuga ngo marayika w'umwami Imana abonekera Yosefu mu nzozi Yesu yari mu nda aja no kuvuganira nyina muranyumvisera muranyumvise yari mu nda muri Mariya Mariya mutwite haragenda asanga Yosefu mu nzozi haramubwira ngo witinya kurongora umugeni wawe kuko inda twite ari umwuka wera mu yandi magambo umva ijambo mvuze rikubake ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni muranyumvise mwese ubuzima Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni hanyuma rero uyu marayika w'umwami Imana ni nawe wagiye mu rwobo rw'intare burya niwe wavuganiye Daniyeli mu rwo uyu marayika w'umwami Imana ni nawe wavuganiye ba Sadurak na Meshake na Bedenego agacecekesha umuriro bakawutemberamo nk'abari gutembera muri kaburimbo uyu marayika w'umwami Imana rero haraza aza muri gereza Imana twicaye imbere ifite ubundi buryo rata ntiyigeze aca mu madirisha ntabwo aciye mu muryango gusa ngo yageze mu nzu y'imbohe umva icya mbere yakoze muri gereza tumenyeye ko abamwe umwijima ngo yahise ahindura muri gereza umuco umva ikindi kiryoshe ngo yafashe ibitotsi asinziriza abarinzi Cumi na bangahe? Cumi na bangahe? Ndebera uwo muri kumwe mu maso. Ntumukoreho kubera iminsi turimo cyangwa se ibihe turimo. Umumbwirire ngo burya Imana ifite inzira nyinshi yanyurizamo ubutabazi bwawe ikagutabara. Weho wireba ko nta nzira. Marayika w'umwami Imana ngo afate ibitotsi. Abarinzi barasinzira kandi ngo baje kureba kurinda nde Petero umva icya kabiri atangira kugirana na Petero ikiganiro haramubwira ngo Pete byuka n'ingoga kandi Petero yaraboshwe ngo iminyururu haleluya imuva ku maboko iragwa icya gatatu Iyi Imana twicaye imbere iyizanye ubutabazi nibyawe iminsi yakwambuye Imana irabigarura Ramubwira ati inkweto zirihe Petero ati muri gereza nta ufunganwe inkweto marayika ati nahageze kweta inkweto zawe ikindi fata n'umwitero wifubike ngo Petero amaze kwifubika marayika aramubwira ngo ngaho nkurikira ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni Imana yaguhamagaye muvuge ngo amen bibiri vuze iki ngo banyuze ku barinzi ba mbere basanga barasinziriye banyuze ku ba kabiri basanga barasinziriye umva icyiza cy'Imana yacu ngo bageze ku rugi Imana ishimwe haleluya ngo bageze ku rugi urugi rurabikingurira ubwabo wagize ngo urugi se barukozeho wagize ngo urugi barukozeho ngo rwarababonye aha mvuze ikinyaruhengeri rwarabarebye ariko na mureke mbabwire iyi Imana igiye gutabara bera ibyaremwe byose bitiza amatwi murabivise Murabivise ibyaremwe byose bitiza amatwi kandi ibyaremwe byose ibitiza amaso eh haleluya sinaba aha hajya kwa kunina nateke Imana ubugari narabibabwiye eh nibyo nabwiye ko ndababwira hajya nababwiye ukuntu nimu umurozi eh nari nabemere ko nzababwira bubiri ariko ndavuga bumwe hanyuma rero nari mvuze ngo iyi Imana igiye gutabara umugenzi ibyaremwe byose bitiza amaso ibyaremwe byose ibitiza amatwi urugi ngo rwarababonye haleluya
urugi rutagira ubumuntu, urugi rutuzuye umwuka wera, urugi rwa metalike ngo rubabonye ubwarwo. Abantu basenga Imana, reka kugira ubwoba, reka kurara udasinziriye ngo yavuze ngo sindamara umwaka ngo ndi kubona ibyago biri kwiyongera. Turize imbere y'iyi waje gusenga. Abasenga Imana dufite gikurikirana. Njyewe maze ameza n'inshatsi nakubitanye n'ikigeragezo cyitwa inzara. Wo muri kumwe mureba umumbwire ngo inzara. Inzara ituma uceceka kandi uzi kuvuga. Inzara ituma ureba nk'umuntu uteretse amaso. Inzara twari tumaze ameza nenge n'umugabo dushingiranwe, hanyuma umunsi wa mbere turaburara, umunsi wa kabiri turaburara, umunsi wa gatatu turaburara. Umugabo arambwira ati niko sheri, nanjye ntishu. Ubuko k'Imana uwayigira twe yo yakwihanganira ubu buzima. Ndamubwira ntumva rero, reka ndaja kongera kuyibaza. Haleluya. Nubwo nari mfite inzu itari nziza, ariko nari narashize mu icyumba cy'amasengesho. Reba hano, uko waba uri kose, ibikuyobeye uje upfukama imbere y'Imana. Ibyo tantina atashobora, ibyo shangaza atashobora, ibyo muyomba atabonera igisubizo, iyi twicaye imbere ifite igisubizo. Ndahanze umutwara tivuze ngo ikindi ravuze ngo tuzarya kano kanya sindi na kano kanyira bishoboye atahubwora. Turongeye turaburaye, bibaye ijoro rya kangahe rya kane. Mu gitondo umugabo arambwira ati no guhaguruka birananiye. Ndamubwira nti ariko nawe juri ihangana, ubwo ngo ninje wari ufite akabaraga rero. Nanjye mu guhaguruka ndebye mu izuba mbona abazungu bari guceza. Naho ntabwo ari abazungu, ahubwo ni ikizungera. Negamira inzu nka guca, ndavuga ni Imana koko. Noneho iraceceka. Mu gicamunsi ngiye kubona mbona umumama w'inshuti yanjye anzaniye ubugari ibiro bibiri, arambwira ati Vestine, ubuzima murimo ndawuzi, ariko nanjye nta zindi mbaraga, nta kindi mfite ngo kinzi, ihanganire ubu bugari. Imana iguhe umugisha. Umugabo yari yananiwe kuva mu buriri. Abagabo ni abana beza ariko banasonzaga vuba. Umushumba azongera kuntumira ra. Noneho abagore tuzi kwihangana. Umugore mu giturage usanga yikoreye umufuka w'ibirayi, ahetse umwana, akuruye ihene, atwite. Se hari umugabo wabishobora? Abagore turabaye imbaraga nyine, ariko nyine nta kundi. Muraho neza. Reka abagabo ni umutwe, niko bibiri ivuga, kandi nabo baremwe mbere. Imana ishimwe. Hanyuma rero ndagiye ndatetse vuba vuba, nshikiyeho gake ndatetse vuba vuba, maze guhisha ubugari. Iby'isosi ntubimbaze, nta bishimbo, nta dodo, ntaki. Iyi Imana iyo ishaka kuzagukoresha ibikomeye, igucisha ahantu hakomeye. Shaka dodo ndazibura. Ndavuga ntumva rero, ubwo mfite ubugari nta mpamvu yo kwigora. Mfata amazi ndayateka arabira, nshyiramo akunyu. Ndangije amazi amaze kubira nyashyira mu isorori, ndagenda mbyutsa umutware. Namubwira nti sheri ntibyuka. Ati surahishije? Nti yabyukanye imbaraga nk'umuntu ugiye kurya. Araje arakarabye, amaze gukaraba yihutiye kuri ya sorori kuko ubugari nari nabushize ku iparato, apfunduye isorori. Ati naye nayo turakaraba. Ntuya nti ni isosi. Ati ye nti ni isupu.
ati ubu turayijya gute ndi guco nyine abakozemo ati yewe ati ko ndi kumva bitajyoshe ndo yihanga akozemo bwa kabiri ati ko ndi kumva bene ntareko nawe we kujura teta ndangije ubugari nge naraburiye n'amazi ndayagotomera ndangije nimugoroba ndongenda tetse kuraho gake akandi ndagasiga ndangije guteka nubundi mfata amazi ndayabiza nyashira muri yasorori araje nubundi yihutira gupfundura ati ehe nani ya amazi ndi hati ubusa ubu turabimira nti nyine nanuko abakoze muri mwe komera biranga ngiye kubona mbona ararise kuva twabana niho nari mbonye amarira amaze kumanura amarira nshuti yanjye nariza rutayarize mbwira imana nti mana warambeshe ubuze n'ibirayi aho twari dutuye ni mu murenge wa Kabatwa niho hambere hera ibirayi n'uyu munsi kiro cy'ibirayi ni ijana iyi naha muri kukigura ijana na mirongo itanu twebwe tubari turi kugira nka mirongo irindwi mbwira imana ni ubure n'ibirayi iraceceka umujinya uranyica nabwo nti sindongera kuvuga imana reka mvuge yesu niwe waducunguye nti yesu ndiwe honasco n'umwuka wera ubu bugari busigaye ndabusindukana kare kare nze mubatekere ku musozi we honasco n'umwuka wera namwe mubuge hoshi amina nawe araceceka nshuti byandaye ku mutima sinigeze nsinzira bwakeye kare kare mfata agasafuriya mfata akajerekani mfata umwuko mfata ikibiriti ndagenda nakoze urugendo rw'amasaha atanu navuye mu karere ka Nyabihu umusozi witwa Ndabirambiwe uri hano mu karere ka Musanze kuva Nyabihu nza n'amaguru kugera i Musanze twitinda ya mezane ariko abantu basenga nubwo yababaza umuntu imugirira ibambe naringize ngo nkubwire ngo humura ubutabazi bw'Imana buracyariho naringize ngo nkubwire ngo nta kuri Imana itakura umuntu nta na kuri Imana itageza umuntu ndibuka asike do piska vonedren sige antiskai gom ndibuka sitege lo feska monen n'umukobwa afite imyaka cumi n'umunani bigeze ku ndoga umuntu arandoga ngo njijije umusore ngiye gusanga niwe ngo yari azi ko azajyana mbese bimutera ishyari kubera ko ngiye kurongorwa mbere ye ashaka uburozi ngo andoge abantu dusenga imana dufite gikurikirana munteye kubyibuka ibi bintu ntabwo nkunda kubivuga umva ashaka ibirozi arandoga biremera amaze kundoga njyamye nijoro imana irambwira ngo ku manywa saa sita n'igice wariye uburozi kandi ubwo ijwi ribimbwira nta hantu hari hatangira kundi icyiza cy'umwuka wera atumenyesha ibizaba bitaraba muranyumvise imana irambwira ngo murozi yakuroze imbwira n'amazina irambwira ngo kandi yabikoze azi ko utaramara iminsi ibiri ariko kugira ngo mwereke ko murusha amaboko haleluya uzabaho wongere ubeho wongere ubeho wongere ubeho ndavuga na mina ariko se mfite n'uburozi mu nda imana irambwira ngo ikibazo si uburozi igikuru ni ngewe ugufiteho umugambi umuntu uri mu mugambi w'imana ntacaba ni muhumuri saugene die uzi ukuntu byagenze bwake mu gitondo imana yabimbwiye nijoro imana irambwira ngo genda ugure igisheke abantu dusenga imana dufite gikurikirana igisheke se simukizi irambwira ngo igisheke ugende ukigure ufate ingingo ebyiri uzoze neza nurangiza uzirye numara kuzirya upfuka musenge ibyo urabona
kibigutera ubwoba ni njye urabuzanye ubutabazi abantu dusenga imana dufite gikurikirana igisheke nakiguze mu isoko bisanzwe ngenda ntahantu ari kundya wazingo yandoze igisheke ndakirya maze kukirya nyuma y'iminota nk'ibiri barokore imana irahari iyi imana irahari abayivuga nabi nibarekeraho twebwe tuzaho yadukuye nyuma yo kumara igisheke narutse ibintu ntarabona nasanye ibintu ntarabona ngiye kubona mbona aha hari igisimba gikunda kugenda mu mase cyitwa ikivumvure si namwe murakizira kivumvure murakizi ngiye kubona mbona ico kivumvure kiri kugenda mu byo ndutse ndavuga nti mana burya ntaco utashobora numva ijwi rirambwiye ngo mwana wa mbikoreye ko si dikontene nzagukoresha kurinda ushaje kandi wabikoze azasara ntabwo ari njye wabimusabiye ntunyumve nabi mana irambwira ngo uwabikoze azasara ntabwo ari njye wari ubisabye ntubyumve nabi irambwira ngo kuko yahangaye udahangarwa azasara nshuti yanjye ntabwo ari amarangamutima ndi imbere ya kamera ubu aho mvuka barabona ibyo ndi kubwiriza n'uyu munsi wa none ni umusazi nzagaruka nje kubabwira ukuntu yasaze n'ubundi agarutse ku ndoga hamaze kabiri nakoze ubukwe mabukwe nyina w'umugabo wanjye niwe wamufashe azanye ibirozi n'ubundi agiye ku ndoga uhereye umwanya bakimara kumufata yahise aba umusazi n'uyu munsi ni umusazi naringize ngo nkubwire ngo abantu dusenga imana dufite gikurikirana muranyumvise muracyafashwa iminota bampaye irarangiye hanyuma nagiye amasaha atanu nk'uko mbibabwiye ngeze ku musozi wa ndabirambiwe nahasanze iteraniro ndavuga nti ririya teraniro sindarijyamo kuko njye mfite ibibazo biruta ibyabo kumva iyo wageragejwe wibwira ngo ni wowe gusa ntabwo umenya ko hari n'abageragejwe kuruta wowe ndagenda ndiherera mfata agasafuriya umuriro urumva nawucanye vuba vuba mfata agasafuriya nshyiramo y'amazi iminota mike y'amazi arabira ubugari ndabusonga aha ndabuteka maze kubuteka ubugari buhiye nta sosi noneho natetse ubugari burashya ndangije ntereka hariya ndavuga ntumva yesu ntabwo nari nkivuga imana twumvikane wowe na sko n'umwuka wera nguhe ubwa bugari uko mumaze iminsi muri kubumba ngo mbuge namwe nimuze mu buryo amena amena nta migaryo nta mikino ngiye kubona mbona yesu ntabwo aje ndarira cyokora mu minota mike haleluya abasenga imana dufite gikurikirana mu minota mike nagiye kubona mbona umugabo usanzwe araza ahetse igikapu arambwira ati mada ubugari watekeye imana burya isengesho ryose usenga imana iraryumva hari umuririmbyi uherutse kuririmba ngo nubwo ryaba bucece imana ibyumva kuruta uko ubivuze nagiye kubona mbona araje ati ubugari watetse ubutekeye imana irambwiye ngo ninze mburye nahise nikanga niweho mana se ati ndi umukozi wayo ati hubwo bumpe yaraburiye n'agasafuriya aragakomba ati dore ubugari watekeye imana ngo buryohewe ngiye kubona mbona n'agasafuriya aragakombye ati bayire ntikugiye ati mana yambwiye ngo ngwe kino gikapu naragifashe kirebye nsangamo ibitenge bibiri by'amawagisi ntago nigeze nishima navuze ni imana ntago ibitenge ari byo nagusabye numva ijwi haleluya abumvisha ijwi haleluya tuzabaho twongere tubeho ijwi rirambwira ngo mwana wa iryo ni itangiriro aha rirambwira ngo reba mu mufuka w'imbere
urasanga mwico nakubikiye narafunguye ndebye mu mufuka w'imbere nsanga mwa amafaranga 60,000 nshuti zanje navuze indimi nka 50 ndi utereze kere veritaze ne amina irambwira ngo iryo nitangiriro ryo kurya uzaryo gaburire nabandi mu yandi magambo sitantos in die nsengera ibindi ariko ibyo kurya by'Imana yarabimpaye uhereye uwo munsi muhereze Imana yacu icyubahiro hanyuma ngo banyuze kuru bageze ku rugi ubwarwo rurabikingurira Petero we ngo yagize ngo ari mu nzozi ageze hanze marayika musiga aho nshaka kugira ngo nkubwire kuru rugi uru rugi rwari rufitanye isano na rwa rundi Imana yabwiye kuru Imana yabwiye kuru amase amagambo ageze kuri arindwi iramubwira ngo ku nzakujya imbere ahataringaniye nzaharinganiza nzakenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze ibihindiza by'ibyuma Imana ishimwe nzabicamo kabiri Yesu we kundiye Imana muyiramburira amaboko tumenyere ko abantu babwira abandi ngo nkuri inyuma tumenyere ko ifite ubuko abantu bakubwira ngo nkuri inyuma ariko Imana yabwiye kuro ngo nzakujya imbere ndashimira Imana itandukanye n'abantu abantu bakugenda inyuma ariko ari kugenda imbere mwayikomera amashi mwoka byara Petero ava mu nzu y'imbohe ico namukundiye nawe ngaho kugira ngo yerekeze ahandi ngo yerekeje aha bitorero bari gusenga haleluya ngo ahageze arakomanga umuja witwa Rose ngo aje gukingura Zerote ngo aje gukingura ngo asangane Petero Haleluya. Nawe ngo yabanje kwikanga ngo agira ngo ni umusimu kandi bari gusenga. Ndagira ngo ngutangarize ko iyi Imana ihinduye amateka. Amen. Ihinduye amateka. Abantu bahindura amagambo kandi iyi Imana iguhagazeho ibyari bikwitambitse imbere byose bita agaciro. Garura umutima wawe. Ubwire Imana ngo wowe wakuye munzu y'imbohe ibyanjye ntabwo wabinanirwa ureka kwiheba reka gucika intege kuzana ijambo rivuga ngo iyi Imana yacu ni umutabazi muyikomera amashi yo kabyara yo gaheka umva ikindi kintu cyantangaje Herode ngo yari yavuze ngo aramwica mu gitondo turashimira Imana idutabara butaraca hari abanyumvise ra turashimira Imana idutabara butaraca muranyumvise burya mu ijoro irwana n'ibiturwanya igakubita ibiduhagurukiye buja guca Imana yarangije kudutabara mureke mabwira kandi turashimira Imana irokora Petero Herode atari yapfa muranyumvise Herode ntabwo Imana ishobora kumukura mu mubiri itaratabara Petero kugira ngo Herode amenye ko Petero yiringi ishobora wari wihebye wari ucitse intege ariko imbere y'Imana ndagutangariza ko nta kintu na kimwe Imana inaniwe sinababwiye ukuntu yerutse kuntabara ntwite ikampa umwana w'umukobwa barandose mu nda haba mu inyamaswa nzabibabwira ngarutse kadusoze nzabibabwira ngarutse umwanya wagiye mwihangane ariko se nzahora ndabagenda mu ideni nibanyongeza iminota 10 gusa Yesu ashimwe naringize ngo mbabwire ngo turashimira Imana idutabara Herode atarapfa njyewe maze edotese gusengera umuntu bari bararoze hanyuma kabyara inyamaswa uwamuroze
yahisa ndoga noneho ntwita umwana ni umwana wanjye wa kane nababwiye ko mfite abana bane abahungu batatu n'umukobwa umwe nuwo mukobwa rero mutwite hanyuma uwo muntu wari wararose uwo muntu nasengeye akabyara ahita ndoga andoga inyamaswa ku mezi atatu nari naramaze kubyimbagirana meze nk'umuntu subona wagwaye bwaki kuko mu maso yose hari harabyimbye amaguru yarabyimbye hanyuma banyohereza mu bitaro hari I Musanze mpageze dogiteri w'umusopesiyaliste baramubwira ngo nankurikirane arangije arambwira ngo arebye mu nda asanga harimo akantu kari kugendagenda arambwira ngo nta mwana uri mu nda arambwira ngo kandi ntabwo yambaga ku mezi atatu azambaga ku mezi arindwi ako kantu kazaba karamaze gukura ntabwo yigeze ambwira ko ari umwana ahubwo yambwiraga ko ari akantu kameze nk'akanyamaswa akambwira ngo nako ntikarasobanuka kuko yambwiraga ngo abona kagendagenda mu mubiri hanyuma umva uko byagenze arambwira ngo nyuma y'amezi aha nyuma y'amezi atandatu ku mezi arindwi nzaze bambage nanjye ndatashe ngeze mu rugo nagiraga amabukwe w'umuhanuzi kazi nuko aherutse gutaha kigera mu rugo mabukwe ati we Imana iravuze ngo ntuzabagwe ku mezi icyenda kandi ubwo ntabyo namubwiye nanjye namubwira nti dogiteri ko yambwiye ngo nzabagwe ku mezi arindwi arambwira ati no imana irambwiye ngo si n'inyamaswa iri mu nda ahubwo ufite umwana w'umukobwa abavuganye n'imana haleluya wumvisha amajwi menshi wahuye n'ibiguca intege byinshi mpagaze hano nkubwira ko imana yacu ari umutabazi ibyo udashobora kurebesha amaso iyi wicaye imbere irabireba ibyo ubona bidashoboka iyi wicaye imbere irabishoboye icyo usabwa ni ukwizera ukava mu gushidikanya burya ntakuri takura umuntu amezi atandatu amezi arindwi imana urumva yari yarambujije ariko byari ngombwa ngo numvire inama za muganga dogiteri arampamagara kuko nari naramusigiye nimero arambwira tuzi ko ari njye wagukurikiranye igihe cyo kubagwa kirageze ihangane uze narateze ngezeyo ati witeguye ntiwari uzi n'ikindi ati iki ni ntabwo urambaga ati ye nti ntabwo uramba ati ngo iki nti kubera iki si ntimana yambu ati ngo iki ntimana yambuje ati ngo iki ntimana ati si mwahuriye ntivugana natwe numara kumwemera umukiza wawe uhamye mu bandi byo yago hari abantu rero batinya guhamya imana bitewe n'aho bari aho uri hose hamya imana iyi mana yacu irashoboye ishobora byose ndamubwira nti imana ya ati mada imana mwa nti imana turavugana ati ubwo urumurokora tabara ukore mwa mwarataye umutwe ati madamu rero reka nkubwire ati dore noneho ya nyamaswa yarakuze ahita ambwira noneho ngo ni nyamaswa yarakuze kandi nutabagwa ukageza ku mezi icyenda uzahita upfa ndamubwira nti dogite nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa muranyumvise arambwira ati niba wanze ko tukubaga uzashaka ibindi bitaro aranyirukana arambwira ati ubwo uzaje ahandi ntuzigere uzano ngo tukubage nanjye ndataha ngeze mu rugo mabukwe ati we iravuze ngo umudogiteri wakwirukanye niwe uzakubaga nanjye ndamina ariko yambwiye nabi ati oya imana iramushaka kugira ngo imuhagakize uzi ko hari ibyo inyuramo kugira ngo abari inyuma yawe bazakizwe muranyumvise ibyo unyuramo nesikene imana ntabwo ibifitemo igihombo hari abo ishaka kuzarokora kubera ibyo yakunyujijemo hanyuma amezi icyenda arageze mabukwe araje amezi icyenda yari kuburaho iminsi itatu araza ati imana irambwiye ngo tuje ku bitaro ndamubwiye ntubusi turaje ko banyirukanye ati tugende kuri hopitali turagiye tugeze kuri hopitali twahuye na muganga uwo wankurikiranaga atashe yari yaraye izamu umva ikindi noneho yari agiye no muri konji tuba turahuye aramenya
niweho nayanda ntabwo urapfa toya nti ntabwo nari napfa none uje hende ndaje ngo mumbage atari ko madana kubwiye ngo iki ati sinakubwiye kutagomba kuzaza hano nti mana niyinyohereje ayiga mana arambwiye ati genda nje nditahiye rero ati dore nanatangiye konje ariko unyirataho cyane barokora imana irahari ngeze imbere gato numvishwe rirambwiye ngo nubwo akubwiye guca niwe urakubaga nanjye ntamina ariko ararakaye imana iti no agiye kuza mu minota mike ntarinjira ibitaro mbona araje ari kwiruka ati urabizi n'ikindi ntinturagarutse ati ndagarutse atariko ntabwo nje gukora ati nje kukwereka inzira uranyuramo kugira ngo bahendahende hari bakwakire harambwiye ati ariko ndibutse ati hano hari abaganga b'abaspecialiste baje baturutse muri Kenya kandi baje kuvura abagore uwaba kwereka nkabagusigira nkitaye nti nta kibazo banyereke turi kugenda numva ijwi rambwiye ngo ninje umugaruye muranyumvisera turagiye tuhageze arabasobanuriye ngiye kubona mbona bamuganirije mu cyongereza mbona arasetse arambwiye ati mada ibyo bavuze urabyumvise ntago nabyumvise ati baravuze ngo kuba ari njyewe uzi ikibazo cyawe naragukurikiranye ngiye kukubaga ubundi baramfasha twinjiye muri sale dope arambwira ati wihangane ntutegereze umwana nti wo imana yambwiye ko nzabyara umukobwa ati wo yatireba no muri ekogarafe ndashimira imana ibona ibyo ekogarafe itabona ndashimira imana ekogarafe iriho mu mugambi w'imana ariko imana burya irusha ekogarafe amaboko muranyumvise se ubwo hanyuma arambwiye ati nturi kureba ko nta mwana urimo nti ekogarafe ntiri kumubona ariko imana yaramubonye yatangiye kumbaga baba spesiyaliste nabo bari banzengurutse hanyuma gitangira kubaga ati mada ntikarame ati harimo umwana ntindi ni agakobwa iyi mana ntabwo nzayivaho abayivuga nabi ni abatari babona gukora kwayo twebwe dufite byinshi byatuma tuyubaha arambwira ati madati harimo akana ndingo ntinagakobwa abagakuyemo yagashize ku munzani gapima ibiro bibiri n'igice arambwira ati none ya nyamaswa irihe naho abarozi nabo ni abahanga ariko hejuru y'ubuhanga bwabo hari ubuhanga bw'imana muranyumvise nubwo bigira abahanga ariko ubuhanga bufitwe n'ishobora byose noneho uko dogiteri yari ari kumbaga inyamaswa yari iri kuzamuka ijya mu mutima impamvu batabonaga umwana inyamaswa yari imubundike mbese umwana wanjye yabaga munsi y'inyamaswa nshuti zanjye imana iriho wibona ko birangiye ngo banyirukanye mu kazi ngo bari kungambanira ngo ni ukuri ndi umugabo wo guhamya ko hirya y'ibintu byose hari amaboko y'imana ndi hano ndi kubihamya hirya y'imbaraga z'ibintu byose hari imbaraga z'imana njye nabonye imana mu bihe byinshi bitandukanye nabonye imana ihoza umuntu amarira nabonye imana yambika umuntu nabonye imana ivuganira umuntu nabonye imana ikubyara umwana wa kabiri umuntu arambwiye ati niko uwo mwana uzamugaburira Yesaya uzamugaburira Habakuki uzamugaburira Yeremiya abantu bareba kubiboneka ariko nukuri abana banjye ntabwo bishwe n'inzara n'uyu munsi bararya barya nk'abana b'umukozi w'imana nyine ntabwo wakorera imana ngo ukorwe n'isoni mugenze make mureke turindirire ku imbere y'imana ntabwo yagukoze isoni hanyuma rero iminota icumi yarangiye disi hanyuma arambwira ati ya nyamaswa irihe ntikomeze urebe nyine buri iri munda uko turi kuvugana niko imbaraga ziri kunshiramo hanyuma nyuma y'umunota umwe nahise ngwa muri koma ibyabaye ndi muri koma byo ni byinshi sinabivuga ngo tubirangize bimara amasaha atatu hanyuma igikuru dogiteri yagiye kubwira mabukwe na mama arababwira ngo umwana ni muzima ariko nyina wari muri koma kandi ashobora kutagaruka mabukwe aramubwira ngo nubwo nyira pasika yaba yapfuye arongera azuke
kubera iki yarazi by'Imana agituvugaho nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa dogiteri rero muri koma nabonyemo byinshi gusa igikuru nabonye marayika aje imbere yanje azana akantu kameze nk'akamakasi akati kigozi arangije arambwira ngo abadayimoni bari bagambiriye kupfa ariko humura ntabwo urapfa uzakorera Imana kurinda ushaje nahise mva muri koma nsanga abadogiteri baranzengurutse bari kurira dogiteri wankurikiranaga arambwira ati mada ndabizi uri umunyamasengesho atangiye kwemera ko nsenga ongera usenge kuko twe byatuyobeye ndamubwira nti winsengesha narasenze subwo muranyumvise hari amasengesho adutunga tutagishoboye gusenga aya ngayo uri gusenga azagutunga utakibishoboye aya ngayo azarengera abana bawe aya ngayo azagukura mu kaga aya ngayo azakwishyurira amadeni aya ngayo azakugeza aho utari kuzigeza mureke dukunde gusenga abasenga imana bafite gikurikirana hanyuma dogiteri yavuganye nabo ba specialiste mu cyongereza n'ubundi arambwira ngo banzuye ko bagiye kongera kukubaga ariko bataguteye ikinya kuko baguteye ikinya wahita upfa umva ibintu bakoze bafashe imigozi baranzirika ndi imbere y'Imana bafashe imigozi baranzirika amaboko yabazirikira nkariya barazirika bamaze kunzirika nongeye guhita nja muri koma ariko noneho ni koma y'ubwoba ko numvise bavuze ngo bagiye kumbaga mpitamera nk'umuntu ushigutse hanyuma ngeze muri koma nabonye marayika mpagaze imbere azana igitonyanga kacakindi duha abaganga baha abana twagiye gukingiza aba mama bo barakize hanyuma gifashe akamurira mu kanwa arambwira ngo Imana intumye kuguha ikinya arambwira ngo akira ikinya akimara kumbwira ngo akira ikinya nameze nkangagutse nsanga bari kumbaga bagashwanyura nk'abari gushwanyura umwenda nta kintu nigeze numva iyi twicaye imbere nkuzana inkuru ivuga ngo ni umutabazi hanyuma mu minota mikeya ya nyamaswa bayikuyemo yavuye mu nda nayo iri gupima ibiro bibiri n'igice umwana avuyemo ari gupima bibiri n'igice nayo ivuyemo iri gupima bibiri n'igice uwo mudogiteri wankurikiranye ahita ambwira ngo mada menye ko burya mufite imana uhereye umunsi nanjye niringiye imana ishobora byose uyu munsi wa none umukobwa wanjye ariho yitwa ingiriye neza Teta Fiona ni nawe mukobwa mfite uyu munsi afite imyaka irindwi ari mu wa kabiri primeri mukomere imana yacu amashi so yawe hombeka amaso umaze iminsi wihebye umaze iminsi ubona nta butabazi satani akongorera ko birangiye warota ukabona uri kugwa mu nzobo abadayimoni baguciye intege byiringiro byakuvuyemo kuzaniye ijambo rivuga ngo nimuhumure abasenga imana bafite gikurikirana haguruka dusenge tubwire imana ngo uko arureje n'uyu munsi nikure mbere yuko wiheba subiza amaso inyuma uyu munsi hararutejo mbere yuko ucika intege subiza amaso inyuma uyu munsi hararutejo njye ndi kubyara umwana wa mbere nabuze icyo mwambika musaza wanjye ni umushumba muri ADPR ubu nawe ibi ari kubikurikirana azabireba niwe wanguriye imyambaro y'umwana wanjye wa mbere shuti zanjye iyi mana twicaye imbere ishoboye byose bwira shitani ngo n'ubutari ubu bwarakeye shitani ikubwira ngo ugiye guseba mubwire ko iyo wiringiye ikuraho igisuzuguriro shitani ikubwira ko urasenya urugo mubwire ko iyo wiringiye ariyo yubaka ingo reka dusenge data wa twese uri mu ijuru ise w'umwami wacu Yesu Kristo imana iriho none ndetse n'ejo n'ejo bundi imana idapfa imana idasaza imana ifata icyo tuzaba cyo ikagihisha satani sengeye iteraniro ryose sengeye abantu bose bankurikiranye sengeye abantu bose bumvise iri jambo ubite basubizemo ibyiringiro hari abari bamaze gucika intege hari abari bamaze
kurambirwa hari abari barasubiye mu byaha kubera kwiheba kubera kwiganyira iminsi yabasubije inyuma bakora ibyangwa n'amaso yawe ariko ndumye aha hantu ndasenze ongera ubasubizemo ibyiringiro abari baracitse intege abari baracitse intege wongera ubagarure urashoboye wowe wampaye kubaho baravuze ko ntazabaho wabankuye mu rupfu urupfu nturebesha amaso wabafashe inzobo ukazisiba mbireba ukwari uri icyo gihe n'uyu munsi niko biri senge imitima yari ihebye senge imitima yari inaniwe senge bari bacitse intege sepida tope sayivoni mani iravuze ngo nimwumve yararitse buri wese iravuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira imana ikuye buri wese mu bwigunge imana ikuye buri wese aho yari azi ko atazava yongeye ibyiringiro ku bari baratakaje ibyiringiro yongeye gusana imitima yari yarihebye kubera iminsi manije kubaka nk'amabuye mazima manije kurwana intambara mutashoboraga kurwana yewe wateranye wowe waje mu nzu y'imana reka gutinya ibihe imanije guhindura ibihe kugira ngo isoze icyo yavuze ku bantu bayo ndimo mbona imana ikiza abantu imigongo ndimo mbona abamana ikiza abantu umumara ndimo mbona imana ibaga abantu irakuramo indwara z'amayobera hasi no decompress imana iri hano imana iri hano imana iri hano yiteguye kurengera abantu bose baciye bugufi bakakira imbaraga z'imana uwiteka aravuze ngo ntabwo azigera bareka ntabwo azigera baterana ndimo mbona hari abantu imana iri kwambika imyenda ikomeye hari abari bambaye imyenda icikaguritse ariko mbonye marayika ari kwambika abantu imyenda mukomere imana yaca amashi mukomere imana yaca amashi mana yongeye kuzuza senedrenesanse umunezero abari buzuye amaganya mana iravuze ngo buri wese yiteguye kumukuraho yari ari imutereka hata aho abantu batari bazi ko yaba nimwakire ubutabazi bwihuse mana iravuze ngo herode wari ushaka kubirenza uyu mwaka utararangira imigambi yiburijwemo herode herode wari ugambiriye kohereza impfu zitandukanye imigambi yiburijwemo mani ikinguye inzugi mani ikinguye inzugi mani iravuze ngo ibyugi bibi byari imbere ya buri wese mani irabimenaguye kugira ngo buri wese atambuke tugukomeye mu mashimana tukuvugirije impundu komeze kudushyigikira mwete n'umurava wawe bitubeho none n'iteka ryose murakoze imana ibahe umugisha mwinshi arakoze